iyi gahunda igamije yuko habaho kwiga cyangwa se kubona undi muco w'Abadage, undi muco mushyashya ukawiga, ndetse no kongera ubumenyi ku rurimi rw'Ikidage. Ariyo mpamvu famili ugomba no kujyana mu ishuri ry'Ikidage kugira ngo umeze wige. Navuga ko muri by'ukuri uretse ibyo ngibyo gahunda iteganya kuba umuntu waza agakora bakamuha amafaranga agahimbaza musiki, no kuba hari ibindi bintu byinshi ahigira. Ariko wenda nko mu zindi nyungu nge nabara narashishikariza abantu abayizamo, rero abenshi nyine bafite gahunda z'ubuzima cyangwa bafite ikindi bashaka kugeraho, iyo gahunda ijya kurangira yarashatse aho azakomeza nka kaminuza cyangwa nk'umwuga. Mbashije rero niba kijyanye niba hari nk'ikintu bakumenyera mu gihe cy'umwaka ukuntu iyo gahunda ni uko umuntu yirimo hari amategeko ateganya ko bayita nka amafaranga cyangwa se birabita ngo nareja de poche cyangwa se amafaranga bagwa yo kumufuka yo kubasha kwikemura utuntu tumwe na tumwe. Utwo tuntu tumwe na tumwe ubu kugeza ubu barakora ari amayero 280 buri kwezi ugomba kuba uhabwa. Ayo ngayo yongera ko ugomba kuba ucumbikiwe muri rwa rwo ubamo. Iyo bagiye kubara burya niyo umuntu umucumbikiye ubara ko ariko tubare ko ubucumbikiwe, bagomba kugushakira ubwishingizi bw'ubuzima cyangwa se bw'indwara cyangwa se asiranse maladi, bagomba kuyikwishyurira iyo famiye gukora aho ngaho, ndetse bagomba no kugufasha kukwishyurira ibijyanye na transport yo muri ako gace muherereyemo, muvuga ngo niba ari amatike ya bisi y'amatre bagomba kuyagushakira. Okay, mu bintu by'ibanze navuga ko harimo ikijyanye n'imyaka y'ubukure ndetse harimo no kuba yararangije amashuri yisumbuye cyangwa se secondaire. Nk'uko tubimenyereye tugiye kuganira ku ma opportunity amwe n'amwe, uyu munsi twongeye gutumira Jimmy tugiye kuganira kuri opportunity zimwe na zimwe ziri mu gihugu cy'Ubudage abanyarwanda bashobora kubona cyangwa se byoroshye ku banyarwanda cyangwa se abanyarwanda bari eligible kuri zo. Tugiye kuganira ku kintu bita AUPAIR, akaba ari imwe muri gahunda. Agiye kudusobanurira uko ikora, ni gute abanyarwanda bashaka kujya mu Budage kuri iyo gahunda babigenze. Ubwo nongera kubabwira gushaka andi makuru atandukanye ko mwasura urubuga rwa Jimmy Impano, ndarushyira hasi muri description ndetse no kuri comment iraba iri pinned ho, washobora kuhagera. Nundi wakubajije iyi gahunda ya AUPAIR ni iki mu by'ukuri, ku muntu yumvishe iri jambo bwa mbere ni iki mu by'ukuri? Gahunda ya AUPAIR cyangwa se AUPAIR medicine cyangwa se AUPAIR program, mu magambo make ni gahunda abana b'abakobwa cyane cyane, aho bashobora gusaba kuba hari umuryango ufite abana bakeneye abana bafasha abana babo bo mu rugo nyine mu gihe ababyeyi badahari, kugira ngo abana b'abakobwa bazabe kumwe n'abo bana babafashe mu bintu bimwe na bimwe bitandukanye. Tugenda tubibona mu buryo burambuye, ariko wenda mvuze nko mu magambo make nko mu Cyongereza hari ikintu bita ngo ni babysitting cyangwa se babysitter. Abantu barizi wenda iryo jambo, naho umuntu ashobora kuba yita ku bana cyangwa se arimo kurera nk'abana. Nayo rero naho hari umuryango ushaka uwo mwana w'umukobwa, uwo mwana w'umukobwa nagashaka agahura n'uwo muryango akazagira igihe runaka aba arimo kubafasha ku bijyanye na gahunda zitandukanye kuri ba bana b'uwo muryango. Numva nabivuga nyine mu kiganiro tena tubona uko ikora, nabwo abantu baza kwisobanukirwa mu magambo arambuye. Okay, bo urakoze cyane kumva nibuze uko ikora. Ubuse umuntu tutari twagera nduko uko ugezemo, ubona ari iki cyatuma abanyarwanda batayizi batayimenye cyane, cyangwa se ko ni gakeye ushobora kumva abanyarwanda bayizi? Byabiterwa n'iki? Nuko wenda u Rwanda rugiye mu vuba, makuru atamenyekana, n'iki? Uko nanjye ubwanjye nyimenye vuba, kandi nzi ko hari abantu benshi twahuraga bayibamo, ariko nkaba nzi uko hari abanyamahanga ntazi uko mu Rwanda naho bishoboka.
icyo uvuze cyo kuba mu Rwanda ushobora kuba wenda itari hamenyerewe cyangwa se ari nshyashya, ibyo byo nibyo kuko iyi gahunda ya UPair ntabwo imaze imyaka myinshi rwose itangiye, wavuga ko ikorera cyane mu Rwanda. Hari ibihugu byo muri Afurika usanga abantu bari bayirimo cyane, njye natanga nko muri Kenya hari igihe abantu benshi babaga ari abanyakenya, abanyarwanda usanga iyo gahunda idahari atarwanda nuko abanyarwanda batayizi cyangwa se badashaka kuyijyamo, ahubwo ni uko buriya hari ukuntu ibihugu bisa nkaho byorohereza abanyagihugu runaka bigashyiraho nk'umushinga cyangwa se bigashyiraho gahunda runaka ishobora gufasha abo banyagihugu. Navuga ko mu Rwanda iyo gahunda rero yari ihari cyane kuko ntabwo imaze nk'imyaka n'imyaka mike rwose, ubona ko ni amarembo asa nkaho yafungutse ku banyarwanda hatangira kubaho iyo gahunda no ku banyarwanda abandi bari basanzwe nyine mu bihugu byabo izwi inahakorera. Ariko abanyarwanda kuko hari n'umuntu nzi njye w'umunyarwanda wayijemo amaze imyaka myinshi mu Budage, ariko nawe yambwiye ko ayizamo icyo gihe yabaga muri Kenya, yaje mu Rwanda ariko ibyo kwisaba byose yabisabiye muri Kenya kuko muri Kenya ho iyo gahunda yari ihari. Mu Rwanda cyashya ntabwo imaze imyaka myinshi, wenda n'ikindi ni uko abantu batayizi, ni uko birumvikana ikintu ari gishyashya ntabwo abantu benshi bakimenye, ntabwo bakimenye ako kanya bagenda bakimenya cyane cyane bitewe n'uko no guhanahana amakuru ntabwo imaze igihe kirekire. Uretse ko no kubita amaze igihe kirekire, hari n'abantu nyine batari bamenya amakuru bijyanye no kuba umuntu adashakisha, bijyanye no kuba wenda abantu badasakaza amakuru ngo abashe kugera ku bantu benshi. Wenda rero nabyo navuga ko kino kiganiro gishobora kuba imwe mu nzira yo gutuma abantu benshi babimenya, ndetse wenda nishyuye n'abantu ko hari n'ikiganiro nakoze kuri ino gahunda ya UPair, nkikorana n'umuntu wari muri iyo gahunda ya UPair uba mu Budage, basuye impano info basangaho icyo kiganiro. Ni izihe kondisiyo, ni ibiki umuntu agombye kuba yujuje byo mu rurimi rw'icyongereza avuga ni izihe requirement umuntu aba yujuje, tuvuge umunyarwanda uri mu Rwanda kumva iki kiganiro akavuga ati reka ndashaka kugerageza iyo gahunda, ni ibiki agombye kuba yujuje by'ibanze? Okay, mu bintu by'ibanze navuga ko harimo ikijyanye n'imyaka y'ubukure. Iyo myaka y'ubukure ni ubwo uri hagati y'imyaka 18 n'imyaka 26. Mu yandi magambo ntabwo agomba kuba arengeje imyaka 26. Ndetse harimo no kuba yararangije amashuri yisumbuye cyangwa se secondaire. Mu bindi harimo kuba kugeza ubu basaba ko afite seritifika ya mbere, ni seritifika y'Ikidage umuntu aheraho Ikidage abona ariyo bita A1 cyangwa se A1 mu Kidage, iyo nayo ikaba ari imwe mu zisabwa. Ikindi navuga ko ubaye ari nk'umuntu ufite ubunararibonye mu kwita ku bana cyangwa se yarareze abana, ashobora kuba wenda yarabikoze mu muryango, ashobora kuba yarabikoze mu kigo runaka aho wenda yarareze abana tubare nk'amashuri cyangwa se ibigo by'abana b'incuke nyine, ariko bifata nk'mu byerekana ubunararibonye umuntu afite. Navuga ko ni ibanze, harimo iyo myaka kuko umuntu atarengeje imyaka 26, harimo kuba yarangije secondaire, harimo kuba afite certificat ya ayinzi y'Ikidage no kuba afite n'ubwo bumenyi cyangwa se ubwo burambe, byaba ari akarusho, ariko hari igihe usanga umuntu atabifite, ariko biriya by'imbere ibyo navuze hejuru nibyo wavuga ko byibanze cyane. Wenda kuri izo kondisiyo ikintu gikomeye n'umuntu wese gihita kimukanga ni iyo certificat y'Ikidage. Nawe reka mubaze iki kintu k'umuntu uvuga Ikidage, mu by'ukuri urugiye kutubwira umuntu yashyizeho imbaraga A1 y'Ikidage yamutwara igihe kingana gute, ese abafite ubumenyi bungana gute, ikindi agombye mu Rwanda hari ahantu yakiga, ese bisaba ko hari ishuri runaka ashobora kujya muri bino bigo bisanzwe byigisha bakamuha iyo seritifika, ni gute umuntu ushatse no gutatangira iyo process iki kintu cy'ururimi yakigiye yakimenya ko afite seritifika yemewe? Okay,
Ku bijyanye no kuba umuntu yabona seritifika y'Ikidage birashoboka mu Rwanda rwose ubu ngubu, kubera ko hari nk'ishuri ryigisha Ikidage, ritanga n'ibiza n'ikizamini cy'Ikidage rigatanga n'impamyabumenyi z'Ikidage. Ni ikigo cy'Abadage cyitwa Institute. Icyo kigo nyine akenshi nabara ko ni ikigo cy'Abadage gishinzwe gusakaza umuco n'ururimi by'Abadage. Barigisha mu Rwanda, bafite ishuri ryigisha Ikidage, ndetse ni nabo bemerewe gutanga ikizamini kesha kuba babona impamyabumenyi. Ariko wenda reka tuvuge nka seritifika ya A1, murashobora no kuyibona rwose amaze nk'ukwezi. Nimvuga ukwezi, hari uwavuga ngo ukwezi gute, ariko urumva byose biterwa n'umwanya wabishyizemo. Ukwezi buri munsi ufata amasaha nk'atanu ukiga Ikidage, mu kwezi wabona iyo seritifika. Iyo gahunda igira igihe cyihariye cyo kuyisaba? Igira igihe ibiri open? Ni igihe icyo ari cyo cyose? Aho bimeze bite? Ibiri open muri rusange, bisabwa ko cyose wasaba ibirafunguye kuba wujuje ibisabwa. Ese nk'amakuru ufite, ubuzima bw'uwo mwana uratubwira OPEA imara igihe kingana gute? None se umwana mu by'ukuri akora iki? Urugero naguha, wenda mu by'umwana by'abasabwa gukora, niba nk'abana bajya ku ishuri, harimo wenda kuba mu gitondo wabyuka umwana ukamutegura, niba ari kumukorera icyo agomba kurya, icyo agomba kunywa, no kumwambika, no kumuherekeza kumujyana ku ishuri, ukamugezayo, no kuza kujya kumuvana ku ishuri mu gihe amasaha yo kwiga arangiye, ukamujya ukamuvana ku ishuri ukamutahana. Ikindi ni ukumufasha wenda nko mu bintu bijyanye n'ibikorwa umwana aba arimo mu rugo, bijyanye wenda niba ari nk'amadevuwari ukayamufasha kuyakora. Ibindi ni ugukina n'umwana, kuko urabona ko abana agera nyine nk'amasaha cyangwa igihe runaka cyo kuba akina imikino itandukanye. Aho rero ukaba uri kumwe nawe umufasha gukina iyo mikino, cyangwa se kumwerekera, mbese umuri hafi. Ibyo rero byose bifite amategeko abigenga, kuko uwo mwana w'umukobwa cyangwa se uwo muntu babara ko agomba gukora amasaha atandatu ku munsi. Urabona ko akazi gasanzwe abantu bagomba gukora amasaha umunani, ariko iyo gahunda yo ni amasaha atandatu ku munsi aba yandikiwe gukora. Hagira n'ibiruhuko mu cyumweru, nk'uko n'abandi bose bagira amasaha bagomba kuruhuka cyangwa se iminsi agomba kuruhuka. Ariko mu byo agomba gukora bijyanye n'umwana cyangwa se indi mirimo yoroheje yo mu rugo, ntago bakubwira yuko niba ari nk'abantu bafite imodoka mufunguye ngo bakogesha imodoka, hoya ibyo ntago biba birimo. Kugeza gukoresha mu busitani, muri jaride, ntago biba birimo. Wenda nk'utundi tuntu kuba wenda wakora nk'udusuka ngo mu rugo byoroheje, ibyo byo birimo. Ariko mu by'umwana w'umukobwa agomba kuba, kuko biba ni amategeko abigena, umwana w'umukobwa aba agomba kuba afite icyumba ahabwa muri iyi nzu, avuze ngo agomba kuza akagira abanasangira nabo icyumba. Kubera ko umuntu umuryango ushaka umwana w'umukobwa ugomba kuba nawo hari ibyo wujuje, aho ufite icyumba umwana w'umukobwa azabamo gifungwa gifungira, mbese abakoresha kandi bagera nyine hari ibyo umuryango ugomba kuba wujuje. Iyo gahunda ikamara igihe kingana gute? Imara rero bavuga ko ni hagati y'amezi atandatu ndetse n'umwaka. Ntabwo wenda wavuga ngo ni amezi abiri mu Budage, hari aho nyine hari aho ishobora kumara n'amezi nk'atatu, ariko mu Budage bavuga ko ni hagati y'amezi atandatu ndetse n'amezi 12. Ariko bitavuze ko ku mpamvu runaka bashaka no kukongeza andi mezi atandatu nyuma y'umwaka, kuko hari abayimaramo umwaka, hari abayimaramo n'amezi atandatu, kuko hagati y'amezi atandatu ndetse n'umwaka, hari abayimaramo amezi 18, bivuze umwaka. Ariko ubundi mu buryo buzwi muri rusange ni hagati y'amezi atandatu ndetse n'amezi 12, ashobora kongerwaho andi mezi atandatu mu gihe bibaye ngombwa. Ubu se wenda iki cyo urakitubwira nk'umuntu unafite experience mu Budage, umubyeyi uri mu Rwanda wumvisha ikiganiro,
ashaka kohereza umwana ni iki wamubwira ku mutekano w'umwana w'umwana we umwana ashobora kugira umutekano akabaza ingo ari ahantu ari safe ashobora kumenya ko umwana atekanye atari bubyumve akabyumva nka bavuga ati hari n'undi muntu wigeze kujya muri hari bijya bijya muri abana bajya bujya muri za Saudi Arabia kuva abaye ubuzima bubi umubyeyi uraho wa mwashwari ngute ko umwana afite umutekano kandi wizewe umutekano urahari kubera ko iyo gahunda ntago ari gahunda yashyizweho n'abantu ku giti cyabo ni gahunda mbese yashyizweho n'inzego z'igihugu mbese kugira ngo wenda borohereze abantu baba ari imiryango ndetse n'abana batabatu baturutse hirya no hino kugira ngo wenda babasha kuza nko mu Budage kuko gahunda ikintu mbere na mbere yimakaza cyangwa se ishyira imbere kuri ba mwana n'umukobwa harimo kuba yakiga ururimi rw'Ikidage ndetse no kugira ndetse no kwiga undi muco nubwo wenda ari ukuza gufasha nk'iyo famiye kurera cyangwa se gukurikirana abana ariko babara ko ku kintu iyo gahunda igamije nubwo bikorwa binyuze kuba uri mu kwita ku bana ariko nicyo bita gusangira umuco no kuza mu rwego rw'ururimi cyangwa se ibyo navuga ngo ni cultural exchange ndetse kuba Ikidage aho rero bivuze ko kuba ari gahunda izwi na leta hari n'izi zinayikurikirana kubera ko no kugira ngo n'uwo mwana no kugira ngo na famiye yemerwe kuba yakakira umwana nuko igomba kujya mu buyobozi ikabigaragaza ko bakayiha ibyangombwa n'umwana w'umukobwa yaje cyangwa se navuze umwana w'umukobwa cyane nibo bakunda kuyizamo ariko n'abana b'abahungu bayizamo siko ntabwo ari bindi ko n'abana b'abakobwa iyo umwana niyo umuntu ayijemo akahagera ajya ku biro by'ubuyobozi bakamuha ibyangombwa iyo baguha ibyangombwa baguha ibyangombwa bitewe n'impamvu aho hantu bivuze ngo baguha ibyangombwa byo kuba mu Budage kugira ngo ukore ya gahunda yawe kugira ngo ubuyobozi buguhe ibyangombwa ni uko baba buzi ko ibyo urimo cyangwa wajemo bizwi mu rwego rw'amategeko ibyo rero bigatuma abayikoramo ari abana b'abakobwa ndetse n'imiryango kuko izwi na leta inayitangira uburenganzira ku bayikora bituma bitanga n'uwo nacyo nakita nk'umutekano mbese ko yizewe nta mpungenge abantu bakwiye kugira gusa wenda ntabwo bavuga ko burya hari abantu habura uruntu hari nk'abantu wenda bajya baza wenda ugasanga hari famiye batumvikanye kutumvikana bishobora guterwa n'impamvu nyinshi burya ushobora gusanga ni nk'uko nawe ushobora kujya kubana n'abantu ugasanga ntabwo bashobotse kubera imiterere n'imitekerereze yabo cyangwa se nawe ugasanga ntubashobotse ariko ibyo ngibyo wavuga ko niba bibaye hagati y'abantu ntabwo ari ukubera gahunda yo iratomoye rwose imeze neza ibindi byose byazamo zaba ari imbogamizi umuntu ashobora guhura nazo bitewe n'uko bitewe n'abantu ku bandi cyangwa se bitewe n'igihe runaka mbere yuko tujya ku bindi reka tugende ku nyungu cyangwa se umwana yabonamo reka ubwa mbere tubaze depenses z'iyo gahunda umwana akeneye gushaka visa akeneye ibyangombwa kwitegura akeneye gufata indege akagenda ese ibyo ayo mafaranga azava kuri famiye y'umwana ni umwana uzayishakira ese muri iyo minsi tuvuge n'umuntu amaze uwo mwaka ese haba hari udufaranga famiye imuha ababyeyi baba bamwohereza amafaranga yo kumufasha ngo muri iyo famiye aho ngaho bimeze bite wenda reka ntangire ku kuntu bitangira twabona ko umuntu afite ibyangombwa ibyo navuze hejuru ibisabwa byose abyujuje urangije ugiye ku mbuga cyangwa se ku ma website atandukanye ushobora kuboneraho iyo izo famiye ujyaho ugashyiraho imyirondoro yawe cyangwa se profile cyangwa profile mbese ukuza ibintu byose bisabwa nk'uko formulaire ibyerekana cyangwa se ibisabwa wamara kubishyiraho ugategereza nk'umuntu wese usaba urabona nk'umuntu asaba scholarship urohereza ugategereza ko bazagusubiza iyo umaze rero kohereza bya bintu byose usabwa kuri iyo platform cyangwa se kuri urwo rubuga za famiye nazo nk'uko zisura imbuga zitandukanye zireba niba hari umuntu
hari mu bantu basabye bagahitamo famiye A ishobora kukubenguka reka mvuge kukubenguka ikakwandikira kubera ko yabonye ibyo wanditse mbese warivuze utanga profile yawe babona nyine bitewe n'ibyo wavuze bagukenera yabishatse hari kubwira ati tuzakwishyura nk'itike y'indege hari ni kubwira yuko ubwo nyine baguhisemo ikindi ibindi byose uzirwariza ukishakira itike y'indege ukazaza mbese byaterwa n'ukuntu famiye ni nk'uko ushobora no kuri no mu Rwanda ukabona nk'akazi mu gihugu runaka ikigo kikavuga ati tuzakwishyura n'itike y'indege cyangwa se ikindi kikavuga ati tukwemereye akazi ubwo uzashaka ukuntu uzatsigira ubwo rero ibyo iyo birangije gusa ushobora kuba wakwishyura nk'itike y'indege abenshi navuga ko abenshi nyine urirwariza muri iyo gahunda kuko urumva abantu ntabwo uri abakorera ntabwo uragira gute kugira ngo wenda ariko n'ibivana ko hari abantu bashobora kuguha iyo serivisi bambaje rero niba kijyanye niba hari nk'ikintu bakumenyera mu gihe cy'umwaka uko niyo gahunda ni uko umuntu uyirimo hari amategeko ateganya ko bayita nka amafaranga cyangwa se birabita ngo nareje de poche cyangwa se amafaranga bagwa yo kumufuka yo kubasha kwikemura utuntu tumwe na tumwe utwo tuntu tumwe na tumwe ubu kugeza ubu barakoro ari amayero 280 buri kwezi ugomba kubuhabwa ayo ngayo ayongera ko ugomba kuba ucumbikiwe muri rwanda ubamo iyo bagiye kubara burya niyo umuntu umucumbikiye ubara ko ariko tubare ko ubucumbikiwe bagomba kugushakira ubwishingizi bw'ubuzima cyangwa se bw'indwara cyangwa se asiranse bagomba kuyikwishyura iyo famiye aho ngaho ndetse bagomba no kugufasha kukwishyurira ibijyanye na transport yo muri ako gace muherereyemo muvuga ngo niba ari amatike ya bisi y'amatre bagomba kuyagushakira cyane cyane nyine kuba ujyanye mu bikorwa bitandukanye na wa mwana n'ibindi bintu bijyanye n'umuco ubwo ushobora kwitabira kuko igamije yuko hari ibintu wunguka mu muco cyangwa se mu muco w'abadage baba bagomba kukwishyurira amatike yo kubijyamo ikindi mu bintu usabwa gukorerwa harimo no gushyira mu ishuri ryigisha ikidage kugira ngo ukomeze ibigo ikidage nk'uko twabibonye ko uje muri iyo gahunda agomba kuba afite seritifika y'ibanze y'ururimi rw'ikidage ariko ntabwo ariyo ya nyuma hari izindi ziyongeraho ni ukuvuga rero uba ugomba no kuba n'aya famiye ugomba gukomeza kugushyira mu ishuri ry'ikidage kugira ngo umeze urusheho kwiga ikidage kubera ko nk'uko nabivuze iyi gahunda igamije yuko habaho kwiga cyangwa se kubona undi muco w'abadage undi muco mushyashya ukawiga ndetse no kongera ubumenyi ku rurimi rw'ikidage ariyo mpamvu famiye ugomba no kujyana mu ishuri ry'ikidage kugira ngo umeze wige navuga ko muri by'ukuri uretse ibyo ngibyo gahunda iteganya no kuba umuntu waza agakora bakamuha amafaranga agahimbaza musiki no kuba hari ibindi bintu byinshi ahigira ariko wenda nko mu zindi nyungu nge nabara nanashishikariza abantu ni uko wa muntu uyirimo nyuma y'umwaka ushobora gutaha ugasubira mu rwanda waba ubishatse ariko icyo nakangurira abantu cyangwa se abantu benshi bakora ni uko iyo umwaka mbere y'uko urangira uba warashatse nk'ikindi kintu cyane cyane kujya kwiga ushobora kwiga benshi baba barangije muza nka kaminuza baba barangije muza segonderi cyangwa no kurangije kaminuza ntabwo baba barangije kaminuza utarangije kaminuza ko navuze ko umuntu agomba kuba yarangije nibura amashuri yisumbuye na kaminuza nta kibazo abayizamo rero abenshi nyine bafite gahunda z'ubuzima cyangwa bafite ikindi bashaka kugeraho iyo gahunda ijya kurangira yarashatse aho azakomeza nka kaminuza cyangwa se nk'umwuga hari ibintu hano mu budage ausbildungu nkabira byo mu Rwanda wumva ngo umuntu yiga umwuga runaka cyangwa se muri byo bita nka vocational cyangwa se technical schools umwuga runaka aho rero navuga ko nk'umuntu ushaka kuza mu Budage ushaka kwiga ushaka gukora ikintu runaka yaba gahunda imwe yanyuramo kugira ngo izamugeze kuri cya kintu ashaka iyo rero ikaba imwe mu nyungu z'ubu zikomeye umuntu iyo gahunda yamusigira
ndabyutse uko ndumva abana bose twahuye bari bayirimo bashaka kwiga bivuga ko umwana indavantage nge numva nuko umwana yamaze kumenya ikidage umwana no ntaba mu badage urumva wugize AE wagiye kwa mu budage so biroroshye ko umwana yabazi nteko yabaze kugera kuri nivo iri hejuru y'ikidage kubyo ushaka kwiga bacara ita yiga mu kidage cya masters ye cyakajya muri Ausbildung umwana agahita afatishuzwa mu budage kurusha kohereza umwana atazi iyo bijya niyo bivu ya nemo kubwira ukuntu gahunda ya UPair yaba rwose inzira nziza y'umuntu ushaka kujya muri gahunda zitandukanye zirimo kujya kwiga kubera ko zanye no kujya kwiga hari aho zigera umuntu agasaba amafaranga menshi ngo agere mu budage ajye kwiga mu gihe gahunda ya UPair nta amafaranga igusaba menshi kandi bikarangira ushobora kuba wajya muri ya nzira kujya kwiga itagusabye amafaranga menshi ukiri mu Rwanda ushaka kudafite ikindi navuga nuko hari ibintu byinshi umuntu yigiramo yigiramo n'ahandi yigiramo urwo bumenyi kuri mirwi kidage n'ikindi nuko burya hari umuntu urangije secondaire hari igihe abashaka hari nk'ibintu cyangwa se urangije na kaminuza hari urashaka kuzakora mu buryo bwo umuntu akitawe ku giti cyangwa se mu buryo bw'umuryango noneho iyo gahunda ashobora kuyifashisha kugira ngo arahure ubundi bumenyi hanze bishobora kuzamufasha mu byo mu mishinga afite iri imbere yego okay na gahunda nziza ubwo umuntu ukeneye kuyisaba icyasabwa n'ururimi wenda no kuzuza application kandi kaba buri mwaka buri gihe rwose n'ubu tuvugana umuntu utwumvishe ashobora guhita ajya gusura za mbuga zimwe mu mbuga ziranga hasi akajya kureba icyo igihe yasabira kuko urumva abasaba abashaka abantu babashaka mu bihe bitandukanye buri gihe n'abasaba n'impamvu nabo bashaka kubikora igihe cyose icyo ari cyo cyose nkaho kuri experience yawe mu bantu mwavuganye wenda bayirimo amahirwe yo kuba umwana yabona hari famiye zishaka abantu yaba angana gute si umwana ashobora kwapurenga sanu apurayingi basanga bapurenze ari abantu 100 ni famiye imwe bashaka umwana akaba yamara igihe ese hari amakuru ko wenda byaba haba hari demande ihari mu budage amahirwe umuntu ashobora kugira urabona nk'uko nyine bivuze abantu benshi baba basabye ariko iyo abantu benshi basabye ntabwo waba bose bujuje hariya bamwe batuje ibisabwa cyangwa se niba buzuza ibisabwa ariko burya uko na cyo nakita ijambo nivuga profile y'umuntu cyangwa se profile y'umuntu nabyo ubwabyo ushobora kongera umuntu amahirwe yo kuba abantu benshi bamushaka bamukenera ikindi nk'urugero urabona ko harimo kuba umuntu ya afite seritifika y'ikidage mu bintu byinshi bishobora kuba bifasha abantu ni ukuba afite amanota meza kubera ko iyo ufite nka seritifika y'ikidage ariko iriho amanota mabi cyangwa se adashamaje binatuma n'ugeze kuri dosiye yawe abona ko utatsinze ikidage agahita yumva ko ashobora kuba ari ikintu utazakimenya cyangwa se ntashikare kugira ngo aragufata ariko umuntu afite amanota meza bigaragara ko famiye cyangwa se imiryango ibona ko umuntu ashobora kuba ari umuhanga kuba yagize aya manota meza ni uko kamembe afite ubwenge bakamubona ko nyine ari umuntu bakenera ikindi nanone ni igihe ushobora kuba warangije ikidage kubera ko nk'uwo muntu warangije n'ikidage muri kuno kwezi kwa mbere nibwo dukoze ikiganiro byakwereka ko uwo muntu aracyari fresh cyangwa se aracyabyibuka cyangwa tugamije rw'ikidage kuruta umuntu ushobora kuba ufite nka seritifika yabonye mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize akaba ari mu gusaba bigaragara ko uwo muntu bitewe n'igihe yigiye ikidage birumvikana rwose ko ashobora kuba byinshi yarabyibagiwe cyangwa se urumva ko utwo tuntu dushobora kugenda tumwe dufasha abantu ikindi uretse ko nyine nizo yo kureba dosiye na dokima hari igihe umuntu anabirengaho famiye mukavugana mwanavugana bakumva wowe imitekerereze n'imiganirire yawe ibyo rero byongera amahirwe iyo ari wa muntu babona uri sharp ushobora
kuba yabaza, ushobora kuba yakumva nyine ku buryo iyo muvugana bareba ibyo nakita nko gutumanaho kwanyu, communication yanyu yagenze gute, barabona umuntu bakeneye bazakina muri famiye yanyu. Kubera ko iyi gahunda ukuntu iteye, nubwo ubuje muri mu muryango runaka mukaba mubana, ariko bakeneye ko ari umuntu bazaba bari kumwe mwigana mwese mufite ibyo musangira umunsi ku wundi. Ibyo rero buryo ushobora n'umuntu ku nshuro ya mbere, inshuro ya kabiri, ugahita ubona ko wa muntu afite karakteri ushobora kuba ukeneye cyangwa se udakeneye. Ibyo rero nabyita ko y'abantu bafite aya manota meza, akaba ndetse aheruka kwiga Ikidage ndetse no mu mashuri aheruka mu yaba arayisumbuye cyangwa se n'andi, bigaragara ko ari umuntu ushobora kuba ufite amanota meza, bishobora kuba bigaragaza ko uwo muntu yabanira abandi mu muryango cyangwa se muri famiye, ndetse no kuba reka mvuge ngo kuba umuntu wakisanzura ukabasha kuganira ukaba open, biri mu bintu byongera amahirwe. Kuko abantu benshi nubwo yaba afite bya bindi bisabwa byose, ariko hari igihe famiye baganira bakabona bitewe n'umuntu ashobora kubaganira ukuntu yishisha cyangwa se bakabigira ikibazo ntibamufate. Wenda ikindi kintu nasorezaho ni uko abantu batekereza kuza muri iyo gahunda ya UPAIR cyangwa se abayizamo cyangwa se abayirimo, ariko biba byiza kuyikora ariko ufite gahunda utekereza nyuma yaho nirangira. Nimvuga ngo nirangira ufite gahunda, ni uko hari igihe usanga umuntu agiye kuyisoza ugasanga hari ibintu atekereza, ariko ugasanga bitewe n'umwanya muke usigaye ntabwo afite umwanya wo kubikora. Icyo nshaka ni uko niba uje muri iyo gahunda ukaba ushaka nko kwiga nyuma y'uko uyirangije, tangira utegure urugendo rwawe rwo gutangira kwiga iyo gahunda. Niba ari ugutangira kwiga, niba ibintu runaka ubitekereze byose ibyo bintu ukiri muri iyo gahunda, ku buryo utangira kubisaba ukiri muri iyo gahunda, kugira ngo ya gahunda yawe nirangira utazisanga bya bintu ushaka gutekereza utarabijyamo, kandi ntabwo wabona uburenganzira, kuko iyo gahunda yakuzanye ntabwo wabona uburenganzira bwo kugira ibyo ushaka utagifite uburenganzira bwo kuba waguma mu gihugu. Ikindi kintu navuga ni uko abantu bakwiye kubaza. Kubaza mvuga ni uko urabona nawe uba muri buno burayi, hari igihe umuntu aba ari aho ngaho ari mu bintu runaka ntabaze ese ko kino kibazo nawe ni kino kibazo nakugirango nkigobotore, ese wawe ese ko ni muri ino gahunda ariko mfite izindi gahunda zimeze gutya, wangira inama nakitwara gute. Icyo nshaka kuvuga ni uko abantu bakwiye cyane cyane n'abantu bakunda kuza muri iyo gahunda ni abana bari mu myaka 21, 2018 gutyo, cyangwa se bari aho ngaho, hari ibyo usanga atari ba bana bamenyereye, abona kenshi ibintu birimo kumugwaho mu gihe cyangwa se bino bihugu bishaka ko ibikubaho mu buzima bwawe ubigira mu bihari binini. Niba ari icyo ushaka kuba wowe, ntubone ikintu kikwitiro ngo wisange uri umwarimu, wisange ubuganga, kuko wenda bakohereje kwiga ubuganga, ariko hano bisa nk'aho wowe ni wowe uba hotel cyangwa se ni wowe uba umugenga w'ibyo ushaka kuba. Aha rero kuko ba bana bakiza bari batoya bakimenyereye bwa buzima bwo mu Rwanda n'imikorere n'imitekerezo yo mu Rwanda, hari igihe yisanga bya bintu yatekerezaga ntatangire kubishakisha hakiri kare. Aha rero navuga nti abantu bajye babaza bitewe n'ibyo ashaka mu buzima, abaza agisha inama ndetse za gahunda ashaka kujyamo nyuma arangije gahunda ya UPAIR azitangire hakiri. Uburyo gahunda ya UPAIR izarangira asanga niba ari kwiga muri kaminuza yarabonye ibyangombwa kwiga muri kaminuza, kwiga ausbildung yamaze kubona umwanya n'ibisabwa byose, niba ari kwiga Ikidage yabirangije, hato atazisanga ageze ku musozo wa gahunda za gahunda yatekerezaga agashaka kuzijyamo. Kandi icyo gihe urumva bino byo gukuntu bikora, niba wari ufite gahunda runaka imaze umwaka irangiye, bakubwira ko gahunda yakuzanye cyangwa se wari urimo irangiye, bijyanye no kuguha ubundi uburenganzira bikaba byagorana. Nicyo mucyo nasoreza. Yego, okay, murakoze cyane. Reka dusoreze ikiganiro ahangaha. Nkeka ko umuntu uri bukurikire ikiganiro aba yumvishe amakuru y'ibanze. Ubwo ku bandi badukurikira uzumva iki kiganiro ukeneye amakuru ari avance kuri ibi, ndashyira ama liste y'ibigo yaho wakwapurayingira iprogramu, kugize ikibazo
ya dukontakta ari njyewe ndetse n'uwashaka gukontakta Jimmy ndashyiraho channel ye aho ushobora kugeraho ukamwandikira. Uburyo bwiza ni uko twandikira uciye kuri channel kuko birihuta uhita ubona umuntu kandi twese dusubiza comment zanyu. Ubwo rero murakoze na Jimmy twamushimira rwose kubw'uyu mwanya atanze n'amakuru meza duhaye. Urakoze cyane. We n'icyo nakongera ku muntu ufite ikibazo, umuntu ufite inyunganizi kuko hari igihe ashobora kubona abafite andi makuru yadusangiza cyangwa yasangiza abadukurikiye, nawe rwose yabyandika cyangwa se n'ikindi gitekerezo cyose yacyandika ahagenewe uwo mwanya wagenewe kwandikamo ibyo.